Ubuhangange bwa musore ari kugenda yirahira ati: "Nibyo koko, Kerere twararyamanye." You think say they wise? Zamurongora mpaka umusuwagege uzanye iminkanyari, ariko iyo mbwa ugasanga igenda ivuga ngo: "Njye ndamutse mfashe mushiki wanjye ari gusambana na ka Korode, namuca umugongo cyangwa nkamuvutsa ubuzima." Ese we mbwa we, reka nkubaze, ubwoba bya mwikare y'amavuta we, ugenda uvuga ngo waryamanye na Kerere, ngo ufashe mushiki we bari kumurongora, ngo wamuca umugongo cyangwa ukamuvutsa ubuzima, we mbwa we, utekereza ko uwo nguwo urongora we nta basaza be agira? Ese utekereza ko uwo mushiki wawe uri kurinda ubwo batamaze kumugira umugore mu bandi? Nyoko nawe azi ngo afite umwana kandi yamaze kubingegera kenshi. Ntukiri imanzi, nturi umugabo, nturi umusore, ahubwo uri imbwa gusa yirirwa izerera mu bakobwa, ijya kuryamana nabo. Igikomere utera abana b'abandi, utekereza ko nta babyeyi bagira, nta basaza bo bagira bakeneye kurongora bashiki bawe? Ibyo ukorera abandi bazabikorera bashiki bawe, ndetse byikubye inshuro 100, bazabarongora. Ahubwo iyo minkanyari uvuga uzatuma Kerera azana ize ku bituba byabo.